ikarita itukura akenshi anavuga ngo turabende twayifatira nayo tukayitsinda nyine ahangaha havuga ibintu byinshi ariko nanone niba ikipe ishaka gutsinda ibitego bine ikongera igatsinda ibitego bitatu kandi yabonye red card so witonde ibyo bintu ubanze ubitekerezeho bivuga ngo rero nyine wenda mu bakinnyi bazwi igenderaho cyane harimo umukinnyi bita Ahmed Taufik nakubwiye haruguru nyine wageze kubona umutuku muri match ibanza nyine yabereye iwabo hari kuzikodesha urumva birumvikana yafashe imodoka za bis zigomba kugendamo abakinnyi babo irangije igira gutya izisiga amabara ya piramide ayirangije izandikaho izitera ibirango bya piramide ewa niragenda hariya rwose abantu benshi bavuze bati iyi kipe ifasha umugi rwose irawufashe iraye urumva rero ni ibintu abantu bakomeje barimo kuvuga cyane abandi bavuga ati se piramide yitwa simuwa nayo ni yihariye mu Misiri ahanga piramide yayikubise ibitego bitanu kuri bibiri tugiye nibwo abantu benshi bagiye bavuga bati iriya kipe kubita ibitego bitanu kuri bibiri atapereraje ipfe n'ibindi hanyuma hajya havuga ibintu byinshi cyane nanone ukavuga ngo ese iyo kipe yatsinze imeze ite cyangwa se iyo kipe yatsinze ibitego bitanu ni kipe imeze ite aho ngo nanone ntago dushobora gutuma tuvuga ku bintu byinshi kuko wenda ngo yatsinze ibitego bitanu kuri bibiri ahubwo iyo kipe ibi byiza wowe wamaze gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ibi byiza wowe tubana umunsi ku munsi n'amakuru aje cyangwa se tuje tukugezaho n'amakuru avuga mu ma equipe yanyu mukunda ama equipe agiye atandukanye harimo equipe ya Murera cyangwa se Rio Sport cyangwa se Gikundiro harimo equipe yanyu ya APRFC ifite umukino wejo umukino ukomeye cyane ngira ngo abafana bose bakaniye n'amakuru rero agiye acicikana nta kindi usabwa kugira ngo ugiye ukomeza ubane natwe umunsi ku munsi kugira ngo ukomeze umenye update ku makuru y'imikino ndetse n'amakuru avugwa muri showbiz ndetse n'ahandi ni ugukora subscribe ugakora like share na comment ku biganiro byacu kugira ngo tujye tubana nawe umunsi ku munsi rero wenda amakuru ya Murera cyangwa se amakuru ya Gikundiro ngira ngo mu minsi ishize twayavuzeho aho ekipe ya Murera yari mu gihugu cya Libya ariko ikagerayo ariko umukino wayo ntube urumva ngira ngo impamvu umukino utabaye nazo ngira ngo twarazibabwiye ariko hari impamvu zikomeye cyane hariya mu gihugu cya Libya habaye ibiza bikomeye ndetse amazu aragenda haza inkangu zikomeye cyane bityo ama ekipe yombi cyangwa se wenda biturutse ku wenda ku buyobozi bw'ama ekipe yose baza gusaba ishyirahamwe rya CAF yuko imikino itaba cyangwa se imikino yakwimurirwa i Kigali yose ikazabera i Kigali ubwo ngubwo ni gutyo bimeze imikino yose ikazabera kuri PR hano i Kigali ngira ngo ni amakuru abafana ba Rayon Sports benshi bishimiye baravuga bati ntago iriya kipe mu barabuya izaducikira hano iwacu ntago bishoboka ati tugomba kuyiha isomo rya ruhago ariko ibya ruhago byo wenda umuntu abibara bibonye cyangwa se dore yuko buriya ekipe ijya kugera aho ikina amarushanwa nk'ariya ni ekipe iba yarabaye ivango ni ekipe ibikomeye mu gihugu cyayo ndetse ikaba iba iri mu ma ekipe byibura abiri ya mbere mu gihugu rero ntabwo wavuga yuko ari ekipe izaza ije kwitembera nubwo wenda abantu benshi bavuga bati hari igihe wenda bashobora kuzakina bafite ibibazo byo mu mutwe wenda hari abatakaje abavandimwe wenda babo mu biza hari abagiye bahura n'ibibazo bigiye bitandukanye wenda ugasanga umukinnyi ari mu kibuga arimo gukina ariko anatekereza wenda ku bibazo biri mu gihugu cye nabyo birashoboka bati wenda ugasanga ntabwo bakinnyi wenda bafite nyine gutekereza wenda kuri match gusa ibyo ngibyo ni iby'abantu bamwe na bamwe wenda bavuga ariko nanone ntabwo ari byo dushobora kugenderaho twebwe tureba ku buryo ekipe ikomeye cyangwa se uburyo ekipe imeze
nibyo ushobora kugenderaho akenshi ntago wagendera kuvuga ngo ekipi zazange gutekereza uko ntago uzi uburyo gutekereza so iyo ngiyo rero ni ekipe ngira ngo yamurera ubu ngubu gahunda yari hari ariko ngira ngo ishobora kubera yamaje kugera I Kigali nubwo maybe ko ubu ngubu iri I Kigali kuko gahunda yari hari nuko yari kuva mu gihugu cya Libya ku munsi w'ejo washize ubwo ngira ngo ni kuwa gatanu washize ngira ngo kugeza iyi saha niba ngira ngo itajya n'I Kigali ko ishobora kuba iri mu nzira itaha rero tugiye wenda aho ngo ntabwo tuza kuza kwatinda ahubwo wenda tugiye kuvuga ku mukino karahagutaka navuga ko ari umukino wavugisha amagambo abantu benshi cyane ni umukino wa ekipe ya Pyramid ndetse na ekipe yacu yitwa APRFC ya hano mu Rwanda Pyramide ni ekipe navuga abantu benshi bavuze ngo ni ekipe itegura ni ekipe itegura ku buryo Kigali yayifashe yafashe Kigali rwose ku buryo iri mu gutitiza igateza abantu ubwoba kwako ibaze ekipe yaje yaje mu ndege yayo cyo ni kimwe abantu bavuga ati ekipe irakomeye ekipe yaje mu ndege yayo irazira parika Kanombe ndetse no gutaha izataha mu ndege yayo ntago ari kwakunda ngi ekipe ngiratega ngigende ngishike ngahangishika nyago mukunda kubyumva cyane aho wenda ama ekipe yacu wenda yagiye gukina abanza guca mu gihugu kimwe akaruhuka akajya mu kindi n'ibindi ariko Pyramide yaje mu ndege yayo abakinnyi baza bacata ku smartphone nyago twarabibonye abandi baza biryamiye abandi mbese ukona ne ekipe idafite igihunga na gito cyo ngiye ni ikintu kimwe No, ikindi kintu cyashe nkaho gikanga abantu Pyramide ikigera muri Kigali yafashe amamodoka KBS cyangwa se izingizi twebwe twita ngo ni za zonda za hano iwacu amakuru gusa hari niba ariko maybe ko buriya no kuzikodesha urumva birumvikana yafashe imodoka za bus zigomba kugendamo abakinnyi babo irangije igira gutya isisiga amabara ya Pyramide ayirangije izandikaho izitera ibirango bya Pyramide ewa niragenda hariya rwose abantu benshi bavuze bati ikipe ifasha umugi rwose irawufashe iraye urumva rero nibi n'abantu bakomeje barimo kuvuga cyane abandi bavuga ati se Pyramide iraje ifasha imodoka zacu zisize amabara gusara bavuze ati nibyo gukanga ati ibi ntibakange ati ifite igikabyo ariko ku cyumweru iraje kubitwa ibitego ati iraje kubitwa ibitego biriya by'amarangi byo kwisigisha amarangi no kwiyandikishaho amazina ya za Pyramide n'ibindi ati biriraje ibisige I Kigali ariko nanone nyine wenda ibyo ngibyo nibivugwa bivuga ngo gusa none wenda twibutse yuko ekipe ya Pyramide ni ekipe ifite abakinnyi bakomeye cyane wenda nkuko wenda ngiye kugenda mbabwira bamwe mu bakinnyi igenderaho wenda bakomeye cyane turagenda tuvuga no ku mikino yagiye ikina wenda guhera mu kwezi kwa karindwi gutyo wenda kuzamura mbere yuko iza gukina iyi mikino bivuga ngo wenda duhere nk'uko itariki ya 26 reka wenda duhere mu kwezi kwa gatandatu duhere wenda ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa gatandatu aho nyine yari arimo gukina imikino y'iwabo mu gihugu ivuga ngo ni imikino yitwa Egypt Cup Round okay ivuga ngo wenda kuri uyu mukino yahakinnye ikina na ekipe yitwa Ali Ittihad nayo niyo hari ya nyine mu gihugu cya Misiri bango Pyramide yatsinze Ali Ittihad igitego kimwe ku busa hari iwabo ni ekipe ifatwa nk'aho ikomeye my friend utaza kuza gukina hano ngo uvuge ngo ni ekipe ngo twahuye ngo ngo yigendera nyine havuga ibintu byinshi abizi n'abafana hari igihe bavuga n'ibyabo urumva niba yafashe ekipe yitwa Ali Ittihad kandi nayo irakomeye turayizi nyanga abantu benshi nyanga murayizi mu nkurikiye yitsinda igitego kimwe ku busa noneho ku itariki ya 28 numva haraciye iminsi 6 gusa irongera ikina n'indi kipe yitwa Simua nayo ni yahariye mu Misiri ahangaha Pyramide yayikubise ibitego 5 kuri 2
yaduye nibwo abantu benshi bagiye bavuga bati iri akipe kubita ibitego 5 kuri 2 atapereraje ipfi nibindi hanyina hajya havuga ibintu byinshi cyane none ukavuga ngo ese iyo ekipe yatsinze imeze ite cyangwa se iyo ekipe yatsinze ibitego 5 ekipe imeze ite aho ngo none ntago dushobora gutumanya tuvuga ku bintu byinshi cyo kwenda gutsinda ibitego 5 kuri 2 ahubwo iyo ekipe yatsinze ibitego 5 ni ekipe imeze gute ushobora gusanga nka kwa kundi wenda no wenda mu Rwanda wenda nka aperi ushobora gukina wenda na za etoari doreste wenda ushobora gukina wenda na za muhazi n'ibindi ugasanga nyine ari nka gutyo bimeze noneho ku itariki 10 z'ukwezi kwa 7 yakinnye n'ikipe yitwa National Bank nayo ni ikipe yahari ya piramide yayikubise ibitego 3 ku busa urumva ibitego 3 ku busa none ku itariki 14 z'ukwezi kwa 2023 piramide yakinnye n'ikipe yitwa yitwa El Gaishi nayo nyine ni yahari ya mu gihugu cya Misiri piramide yikubita ibitego 4 ku bitego 2 urumva imikino ziri kwa piramide ari imikino yatsinze kandi ikayitsinda neza none ikindi kintu ndahangana nakutse nuko ndanga piramide yatsinze no match kandi piramide yabonye ikarita itukura aho umukinnyi witwa bamwita Ahmed Magdi kumutawa wa 71 cyangwa se Majidi kumutawa wa 71 ariko yabonye ikarita itukura urumva ba ekipe isigara ikina ari abakinnyi 10 ariko batsinda ibitego 4 ku bitego 2 none tugeze ku muno wenda ku itariki 23 z'ukwezi kwa 7 aha ngandi kukubwira imikino yakinnye mbere yuko iza hano guhura n'ikipe ya APR aha ngaha ku itariki 23 z'ukwezi kwa 7 2023 piramide yongeye kwisasira ekipe y'iwabo nanone yikubita ibitego 3 ku busa aho ndetse yarayitsinze aho umukinnyi witwa Ahmed Taufik yabonye ikarita itukura ku munota wa 94 w'umukinnyi urumva byari ku munota wa 90 urumva nyine match yari yarangiye ku munota wa 4 w'inyongera urumva iyi ekipe imenyereye gutsinda wenda yenda wabonye amakarita atukura urumva nyine burya iyo ekipe abonye wenda ikarita itukura akenshi anavuga ngo wenda twayifatira nayo tukayitsinda nyine aha ngaha havuga ibintu byinshi ariko nanone niba ekipe ishaka gutsinda ibitego 4 ikongera igatsinda ibitego 3 kandi yabonye red card so witonde ibyo bintu ubanze ubitekerezeho bivuga ngo rero nyine wenda mu bakinnyi bazwi igenderaho cyane harimo umukinnyi bita Ahmed Taufik nakubwiye haruguru nyine wagize kubona umutuku muri match ibanza nyine yabereye iwabo hari uyu mukinnyi Ahmed Taufik umukinnyi kuko ariruka afite imbaraga ni umusore kwera ukiri mutoya hakabamo umukinnyi Walid El Kariti ni umukinnyi nawe utahizamu nawe rwose hariya ukomeye cyane wirukanka hakaba aka umuzamu wabo obita Ahmed Elshenawi nawe ni umuntu ni umugardien ukomeye ukora amasevu ewana ukora amasevu yandi ku buryo yite gushaka ko wakibaze kubona agurutse nk'agaca hakaba umudefender wabo obita Omar Gabel ni umuntu nawe ni umukinnyi ukomeye cyane kugira ngo umuceho ni rwose ni ibibazo hakaba undi mukinnyi wabo ukina hagati navuga yuko ekipe ari imyine hagati kugira ngo hakoreze cyangwa se kugira ngo abakinnyi imbere bashe kubona imipira ari umukinnyi bita Abdar Said nyine ni umukinnyi bita Abdar Said ni umukinnyi ukomeye cyane biva ngo hagati y'iyi ekipe harakomeye bivuga yuko uyu musore agira ibihaku byo ashobora gukina imota irenga 150 urumva nyine kwa kundi match ushobora kurangira kongeraho 120 bagakina muri za penaliti n'iki urumva uyu mukinnyi ngo afite igihari ishobora gutuma yakina byibura iminota 150 y'umukino urumva rero ni ekipe utavuga yuko ije Kigali gutembera bamwe bango yaje ifite ibikabyo yaje ifite ibiki ariko ni ekipe izi neza ekipe bije gukina ni ekipe izi neza ikiyizanye nubwo umutoza wenda wa APR Thierry Forge yavuze ati ngewe iriya ni ekipe twize tureba video zayo tureba bimwe mu bintu uburyo ikina tekinike zayo amatakitike n'ibindi ariko nanone
nayifite umutoza kandi nayo iba yarateguye. So rero nyine ni ukurindira tukara ku munsi w'ejo uburyo match izarangira, tukareba uburyo ekipe yacu izitwara. Ariko nanone ikintu nasaba abafana, wenda ba APR ndetse n'abandi bafana bose, niba ufana Gasogi cyangwa wenda Mukura cyangwa se n'andi ma ekipe, twaza tugashyigikira ekipe ya APR FC, kuko burya iyo burya ekipe yakinnye ariko igakina buriya ntabwo bibikira APR. Ivanga hanga ni igihugu kiba cyakinnye, ugize amahirwe ekipe igasohoka ikagenda n'ishema ry'igihugu. Rero bivanga mureke tuze duharanire ishema ry'igihugu. Iyi ngiyi ni wireless official, ushobora gukora subscribe, ugakora like, ugakora share na comment ibiganiro byacu tugezaho umunsi ku munsi. Ushobora gusangiza ibiganiro byacu inshuti zawe uciye kuri social media, Instagram, Facebook, WhatsApp ndetse n'izindi imbuga nkoranyambaga. Rero ni ukubana natwe gatanu kuri gatanu, update, ntabwo uzagira irungu ku makuru y'imikino, ku makuru ya showbiz, ku makuru agenda atrendinga, avugwa hanze ndetse n'ibindi byinshi cyane. Ciao, tubakunda, Imana ibarinde.